bizatunyuza hatambika. Haleluya. Ongera mubwira ngo turaziranye. Mubwira ngo nyiribihe turaziranye ariko. Muraziranye. Rwose. Wegamye. Ibindi ntibikureba. Wiyegamiriye imbere y'Imana. Ngwino hano. Oya, n'uyu. Mbonye umuyaga. Mbonye umuyaga. Yego. Umuyaga. Serwakira murayizi. Iri kumuhuha. Ikamukubita aha. Ikamugarura. Ikamujyana aha. Ikamugarura. Mbese ameze atya. Uri mu kizunga cya serwakira. Yego. Urimo kubikurikira. Urimo urabyumva. Urimo urumva aho biri kuganisha. Urumva ibyo ari byo. Uyo muyaga urahari ntago uhari. Kuri kubivuga ufite isoni. Nyiribihe ntago muziranye. Ntago uzi gusuzugura abazimu. Ngo basuzugure turebe. Basuzugure ntago asuzugura ugira. Ntago abishobora. Ubwo ntago ujya uvuga nabi uri umuntu mwiza. Uvuga nabi. Yego. Bari hano. Ntago uzongera. Yego. Iyi serwakira rero yakuzunguje muri byinshi. Nubyumva cyane ukumva ari ibyawe urajya uza muri cyubahira Imana. Iyi serwakira yakunyujije muri byinshi, iragukubita, irakugarura, irakuzungutsa, irakugarura. Hano muri uyu mujyi uba nta mubyeyi muhabana. Uri wenyine. Uri wenyine niyo ndutwite. Wowe mbese wowe niyo nda aba igo cyangwa we. Siko bimeze. Uri papa ukanimama igo. Igo. Aha. Usengera he? Uba hehe ubungubu? Wa mugasyata. None se buriya rero reka mbabwire. Hari igihe tubwira abantu ngo baze kuri Yesu bakaza bashidikanya. Ubu uri papa ukanimama. Nta mama, nta papa, nta mugabo, nta kini, wewe ninda gusa. Yego. Umubwiye ngo aze yicare kuri iyi ntebe ajye gusenga yagira ngo hari izindi nyungu mufiteho. Kandi iyo aje akicara hariya burya umushumba wawe ari umubyeyi. Siko bimeze se? Iyo nda nta mugabo ifite. Uherukana nawe yiguturitsa gusa. Sibyo we? Sibyo? Uherukana nawe aca. Yego. Ko bimeze. Kabagabo Imana ijye barengera. Kabagabo rwose kuko ari abana babi. Ntago ari bose ariko da. Sibyo? Imana kurengera. Imana gutabara. Imana kugirire neza. Imana kwiteho. Kufite amarira menshi mu mutima wawe se nibyo bibazo bikugose. Ko mbonye warariganijwe. Warariganijwe. Ufite umwuka w'uruzerero. Ufite umwuka wo kwibwa. Waribwe cyangwa ntago wibwe. Kandi wibwe umwana yigo. Bivuze ngo iyo nda ni ya kabiri. Uwa mbere yarapfuye. Afite umwuka w'uruzerero ntagira habarizwa, ntagira haba umugabo ntawe, umwana we wa
mbere yarapfuye, iyi nda ni iya kabiri kandi n'uwa mbere ntawe uriho, ariko mwamutunze ibiganza muvuga ngo Imana imurengere koko. Imana si ikwiye kumurengera, imurengere. Afite amarira, afite amarira, afite imvune yo mu mutima. Afite imvune y'iki? Iyi mvune yo mu mutima we nta wundi wamwomora, nta wundi wamurengera, nta wundi wagutabara, nta wundi wakwereka mu maso ye uretse Imana. Uretse iki? Pfukama ngo usengere Imana. Mana yanjye, Mana itabara, yiriwe imbere yawe. Ni wowe papa we, ni wowe mama we, ni wowe mugabo, ni wowe byose, ni wowe buzima bwe. Ndakwinginze uri mu ijuru kugira ngo umugirire neza. Ndakwinginze kugira ngo umutabare, kugira ngo umubere Imana, kugira ngo umubere umurengezi, kugira ngo umubere umutabazi. Cinzira aho zitari. Birashoboka ko yaba yarabaye nka wa mwana w'ikirara, ariko agarutse imbere yawe. Erega uturema kugira ngo tube abakunezeza, ariko ntabwo tujya tukunezeza. Turiyobora tukajya mu nzira mbi, ariko Mwami Imana yacu ari imbere yawe. Mugirire neza Mana. Ndakwinginze Data, bikora umuremere ishimwe, bikora umutabare, bikora umurengere, bikora umurwanirire, bikora umubere Imana. Urakoze Yesu, turagushimye kandi turakunezerewe mu izina rya Yesu, amen. Komera Imana amashyi. Icara hariya, iriya ntebe ntibajye bayigutangaho. Ubuzima bwawe uri mu kiganza cy'Imana. Usenge cyane, natwe turagufasha, turabana nawe. Imana izakugirira neza. Genda wicare.